Ntegereje ntago amuzi. Gajini ni washaka ngo niwe wishe wa mukobwa Karupana. Ibya Karupana byarangiye gute? Dore Gajini ni cya kigabo atera ikigo. Wibutse, niwe Gajini, niwe wishe Karupana, wa mukobwa yateretaga. Ese yamwishe ate ko tutabibonye? Byo ntabwo turasoma ya agenda yindi. Uyu aramufotora, ifoto yawe ndayisigaranye. Aramufotora, wibuke iyo afite ifoto yawe ibyo biba bibaye. Niwe Gajini Darimata, n'agazina ka filime bakise Gajini. Wibutse, iyi filime imaze icyumweru isohotse. Ibyo bindi bakubwira abo ngabo, none se ari njye naburizera ndi yandikaho Gajini. Uyu niwe Gajini, pfa kuba abitse ifoto yawe koko. Abana ku ishuri, ibirori byateguwe. Ariko mu bigo by'amashuri ibirori byateguwe, ntiyabura amandagura wundi z'ikigo ziza kuririmbira abantu, zenterepureta indirimbo. Ubuhungu buba buza kwibyinisha indirimbo z'abandi nka bwa Burawuni Titi ngo do. Umukobwa avayo, wa mukobwa iya katurore nuko tugatangiye. Umusore yagize atya ahamagara Gajini, niwe neza neza na nimero ye nari nimero ye ataramubona. Aba ni bande bampamagarara? Umusore yabonye ko iki kigabo aricyo cyitabana ya nimero yacyo. Bimeze bite rero katurori? Umusore arasohoka areba amafoto yitonze. Katurori kuri telefone, amanuka hasi. से बस जाए सुने सुने मन का।